nsigaye ndyama nkaroto nakwicura nkaroto ndi guteka ndi mu gikoni wowe noza ibyombo ndoto ariko ma Sam ibyakuzanye ni bibirimo ya boss umukobwa wanye nukwirwa aka niko kazi kakuzanye oya nukuri ku ntere turi umukobwa oya Cherimo gusangira none no kwisahana ndira wagiye ureba icyo muheraho cyangwa ikibuse jabiraho nawe akaba ari cyarira Ingenze umwana wagiye morana mu kawe ubusuje ukaraba mbabarira ndakwinginze boss mbabarira ahubwo iki inkunga ndi buguhe wakabaye umbwira ko yashize mu mwoka ndakugurira isanduka oya witekereze ndakwinginze ndakwinginze mbaba ukagenda neza ariko iyo uri umukene na gahunda zose iyo uri kuzikora reka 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 se wakora gahunda ushonje ukumva bikumereye neza ndakumva mwana wa nabitekerejeho neza hakura bizi uri imbwa cyane n'umusenzi ngo wiki Imana y'ukuri komeza kunyobora Kado bite Ni byiza Asubu ko kuna musaza wacu wazanye ikikoryo ngo ni umukozi ubu si kingi kitizaje cyoze byombo tubirire ko kimeze Yaba ngara amafoko wa wataye hasi ubwo naso no bufite Uruno kugira umwanda gusubona uru ruruzo kurebe ajure kakwira ise uramutuka kugira ngo ungukije ateka ngiye kuzana n'ibindi na nagufasha
muze kumeza abana bawe. Ubu ni mushonje koko? Ni muze kumeza dore ni saha zagiye. Ikize kirajya cyo. Bashi genda. Waje gukorera amafaranga waje kurya ibyanjye. Kandi abakozi muramenyera. Icarawo z'ibyombo. Wakazi kwose wakarangije. None najya kurinda ni nahangaha. Nakora ibyo akora. Reba nk'ibi ngo kuntu wabyogeje. Rebe. Kiba batata. Nzaya gukata. Nanye kubyuza amabuje. Wiriwe neza. Bari mu nzu. Uyu ni ikivaje urusera? Mwana si iki cyana ni icyahe? Katoko! Katoko! Nta n'uri muri tuwarete da! Reka rero nkubwire! Nta urimo! Ubu si iki cyana? Hano ko ari mu rubara sasa! Gira ngo ugicurike muri wese! Gira ngo ukijugunye! Kijyana ariko! Nzamu! Kijyane tondo nibi byaha byatu bijyane kijyane bigicuke muri wese genda kijwe wewe wewe furetse gatoki icyo mujye kujugura mu sare ni iki cyane nituzwa gitaya hako mu kecho uri muzima ubwo ngo urabona umwana se uko mucyatugira isimu ntabwo ari umwana n'abandi si ntabwo iki cyane cyane hako mu kecho rumeze ngo ntabwo cyagara ngo narakubyara ariko ntabwo nacyo makibaha ngo kugira ngo uri umwana ntabwo mushaka umva katoko nakuramye ntabwo nakuzanye aha ngaha ujye ufata abantu ujye kubona ibintu bisanzwe uyu mwana ni umwana nk'abandi ndabizi kandi ujye mufata abana nk'abandi ndabizi rwose kuko se uwo mukecuru uri uwo muri shababu uri uwo ahagana kandi ufata iki cyane gitwara ni umwana rwanjye umva ntabwo nshaka iki cyane murugo uyu mwana ntabwo ntabwo ari uwa murumuna wawe nta kijyana gitwara murumuna wawe ntabwo nabonye amufite hano amuhetse ntabwo arigendera abana bajugunya ufata icyo mwana kandi we mutindi ufata iki cyane kijyana umva kato uyu mwana naramukabuze wa naramukabuze mujya mujya mufata abana bose nk'abanyu ntabwo ufite abana hano ntabwo babyaye ubuse ntabwo ndi umwana wawe ntabwo natwe tuzi aho buzira tugeze cyangwa kadogo nawe karame kora imirimo ahubwo uyu mwana niwe ugomba no kumurera yego ibindi byose n'amasafuriya ni ibiki abakobwa bawe bajya bakuze ntabwo ufite ishizi zo kumwanya asubire ko urangaje kuganza tangira ufata uwo mwana ahubwo kavavu winjiye no mu nzu ujye kumufata ubu azajya akora imirimo y'ubu uzasubire muri ejo ntabwo ni abona n'ubusiramu bwana urangiye usimbuye so neza neza ko atekereza kwiye ni ukubona imigita niyo yonyine gusa uri umusiramu nta bantu utanabitayo wewe uri umukafu
urabura tudakiye bibi. Mana Yesu we? Ndashaka kukwitwa. Ndashaka kukwitwa. Meze nabi cyane. Meze ni wamfasha ukanagira ahantu nakubwire. Tuwarete. Ndashaka kumenya aho nakura we. Mana Yesu we. Wamfashije koko. Mana Yesu we. Wamfashije koko. Ukanagira ahantu. Kuri tuwarete ndashaka kwituma meze nabi cyane kana Yesu we wamfashije koko cyangwa nawe ni igipupe we ko nabonye ibipupe cyangwa nawe ni igipupe sha ko nabonye ibipupe byinaha ubitajya bivuga ndekajya gusuzuma ndebe ndekajya gusuzuma ndebe ko ari urupupe
ukuri nari nagize ngo nawe uru rupupe nabonye byo bidakandika kuva biba binambaye ubusa nta karitso mujya mu byambuka mwa mana Yesu we wamaburiye ko ayiwe ntagize ati umugi wa mwana sha bavuga gukingira saa mungiye gushisha numva bavuga ngo kanyombya nkwaga mata nzayanywa mana yanjye uretse ntacyo ni dore nawe nkunda urugo niwe tuzikundanira se byose gacecekire icecekire rwose icecekire bayirire reka se reka bende ndaje kuzana mata sanze hano koko unavuga ngo iki urashaka nibiryo nibiraga kombi burangasubira mu cyaro mbabarira nkuraga kabo ko mbabarira mama ntabwo umuze ni umugome mbabarira amahoro ntabwo urakwirukanye tuba najyana nta kibazo cyo ngiki bari ndi kubona n'ibibazo by'ubuzima bwanjye mbabarandika ngiye by'inkundo muvuga ntabwo mbizi ngiye reka mbabarire oya mbabara ndekuza ni ukuri ndekuza dore umwuna dore ni uyu nguyu ubuzima bari burebure yewe mbabarira ni ukuri we ibyo ukina nabyo kuri mushiki wanjye rero nakurimbura nkagukura ku isi yego rwose nakurimbura nahita nkukura ku isi yego rwose tumbafu sinzongera gukora iki kurumbona umwe wabanza nkaku oya rwose mbabarira rwose mushiki wanjye ngenda yego
Thank you.